kendi by'umuntu umwe ubusura biyobewe biyobewe hano kuri makoko nyine no gutegura nawe urabizi nasi nzanira ibyo bindi n'ibindi birahari se yego komanda gusa ni byinshi ahubwo se yayi nimwe ari kuzana nanuze na Ismail na wa musheri we ntabwo nza ahantu banyuze sinza ahantu banyuze kose akumva barahombye ayi umva hano dufite n'indi speciality yitwa biryani chapati na chips uzuko niba biryoshye ahubwo iyo abaga ari byo wari wavuze twakuzanira ariko nawe uzi ko ushekeje ubu si ibi biryo urashaka kubigereranya n'aya kawunga twaryaga kuri segonderi asembabarira umbwize ukuri nk'ubwo uranzanira ibiryo bimeze gutya wanze ukajya kunyicira peta uzana za kawunga umbaza iki kwera noneho uri kuvuga gutyo ntabwo uzi wowe noneho ukimara kugenda uva ku ishuri hariya na bya bishyimbo baduhaga byahise bivaho numbwire ko noneho babazaniye bya bishyimbo wakandaga gutya kigahita giturika cyirukanka ahubwo abanyeshuri ni hatari kabisa bavuze byinshi ntibagirwe kukubwira wambaye neza mashallah iyo myenda wiguriye yego n'ubundi wari usanzwe wambara neza ariko noneho ngubu birarenze ni neza ni nziza inakanzu noneho ifite kureri nziza ntushobora kubyumva merci mubwira ariko ko utazi aho umuntu wambika ba umukobwa ukorera hano hirya mu biryo bita Philly Clothing we umucuruza hano afite amakanzu sheri afite amakanzu meza amajipo ibitambaro nyine buri mu buri rugero rwose n'ikintu icyo cyose ushatse cyose kiba kiri buri iyi minsi yose niwe usanze ukwambika ariko nyine ikintu ino hijabu uri kumbwira ngo irambereye yari inkoreye iki ikintu yari inkoreye icara uzime neza umva naratekereje naratekereje ndavuga nti ubundi iki gitambaro ntacyambaye ntambaye ino kanzu bitwaye iki mu by'ukuri ayi ni iki kintu kizima cyari cyatumye wumva yuko ugomba gukuramo hijabu ukajya mu nzira n'umutwe urangaye gusa ego ni umubyeyi ayisha iyi iyi ndaza ryari iyi nta kibazo iyi murakoze ndaje mu kanya rwose murakoze cyane ndaje reka ngire vuba ego utajya unyumva ariko seri buri munsi ko umubwira kwikwiza wajya wikwiza koko reba ukuntu wambaye urabona ko bidafite ikibazo kubera wikwije byagutwara ikibazo uratangiye zimwe zawe ubaye si iki kwikwiza ntabwo ndi imbere yawe ntabwo uri umugabo wanjye ibi ni iki none uhageze umuntu uturuka hariya wambaye gutya uwo muntu yabisobanura gute kubera uwo muntu se umushyitsi waturuka hariya ntatora salamu basusu salamu aravuze ngo nimujya kwinjira mu maguru y'abandi mujye mutora salamu gatatu niba atabikiriza musubireyo aramutse ibyo atabizi ko wenda ari wowe ubizi akaba atabizi akinjira gutya cyangwa se Karori urabizi Karori aba ari hano iyo ukatishije gutya akareba ishingo ryawe ryose dorishe nawe ujya ugabanya ifuha n'iry'abara b'uwana none se ijosi aribonye uri mutwaye umva tugomba kubahiriza amabwiriza n'inyigisho za rasulullahi sallallahu alayhi wasallam
Dasuri yaravuze ngo takuwa hahuna. Takuwa hahuna. Gutinya Imana kuri ku mutima nabo kuri muri ibi nyi ni imyenda sheri. Wallahi ntuka. None se uyobewe ko hari aya zivuga kuri hijab. Zivuga ko abagore mugomba kwikwiza. None se aya nawe ugiye kuyisiba muri Qur'an. Sheri rega ndabizi. None se urabona nsohoka hanze ntikwije. Imana yabwira Rasul sosa namango bwira abagore bawe n'abagore babemera Imana n'abakobwa babo nibaramuka basohotse. None se nasohotse ngiye ko ndi imbere. Ariko hano turi Hano turi isaha yose ashobora kwinjira urabizi tugira abashyitsi b'ijanga wanjye mana wanjye wanashyize ukajya ukomeza ibintu nicyo kibazo cyawe umva rinda mbwira kuki tudakunze guhuza twahuza gute se ibintu byose bigize bete byose ibintu byose iyo mvuze gutya uzagurutya naza gutya ukaza gutya nago dukunze guhuza nose abashyitsi bagiye kuzaza muri urugo kumbera umusaraba wallahi ah sheri Sawa. Sini kwije. Hisha. Nshise ki? Ntabwo ubona ko hashyushye. Ahubwo se bushari kuri kwigira gutya. Ubu noneho natumye udusengere no dukora two kujya nzi imbere yawe. Nipitisha. Batwita John Njema. Allahu Akbar. Mu rugo rwanje hano. Sheri nuko mwivugisha ngo Allahu Akbar ukagenda kwirwa bireba hanze. Ngiye ugatahunsanga muri ibi bikoyi bye usi. Ese sheri reka nkubwire. Ntabwo wamumenya aho ratwigisha ngo ugasanga ngo abagore ngo bari mu mago yabo bambaye ibipira byakurutse umujosi ngo byanditseho imishinga ngeze namamariza company sheri ngo singiye kujya nambara isengeri ngewe ngomba kuba sexy imbere yawe sheri naam ndabyemera mu cyumba ngo mu giki mu cyumba se bagenda babambaye kandi ngiye njya nkubwira ubuturage bwawe mu cyumba se bagiye babambaye mu cyumba urugo rwacu tugomba kuruhera muri sala mu cyumba tukagerayo imyenda yose ahubwo yavuye umva ibyo tube tunabyihoreye Aisha ari hiko mugira Aisha zari umugati ndonda ngukiye kitari umugati nako se umugati shiri ejo ntagare waje wivugira ngo kwa muganga bakubushije amavuta bakubuza n'umugati naho Aisha we yajyanye na Sumaire ngo agiye muri ya interview y'akazi ya Allah Allah muwororeze wallahi amen inshallah wallahi uriya mukobwa wacu wallahi uvuga no gutarukura mukobwa wacu umva Aisha amaze igihe kinini kabisa arimo ararira akazi Allah amufashe amworoheze abone ko ari akazi wallahi billahi shera amataji udimaze iminsi nsari muri Rajabu iminsi 15 mfunze ntabwo iri ku busa inshallah kandi njya nkubwira ko amaduha yanjye ari kugura arakabona ngenda byizeye koko urababaye cyane ariko se n'ubundi nuko gusa nyine abakobwa b'ubu ngubu bashaka nabo ngo babone akazi n'iki ariko nta aricyo tuburage se buriya umwana nkuriya w'umukobwa umenye ko atatubwira buri kamwe kose akeneye hari utuntu twinshi aba akeneye atakadusabye niyo mpamvu akazi kaba gakenewe kugira ngo nawe yihe ibyo adashoboye kugira gusa tinya Imana urangwe n'imvugo nziza niko iaya yemera suwangira icyo gihe umva hano hamaraburamo ka kantu kanjye gira vuba ukanzanire kondisiyo imwe gusa ubundi ibintu byose ni sawa ni yihe yenda muravugana buri gihe Nyamutesha
Atsinze interview. Congratulations. Thank you. Watsindiye akazi. Alhamdulillah. Ugomba kuza gukora mu masaha 28. Namusaba 28 ugomba kuza kuba uri ku kazi. Ugafatana n'abandi akazi. Ukaza ugahabwa imyambaro y'akazi. Ntabwo ushaka ibyo bitambaro byawe, ntabwo uzakora ibyo bitambaro byawe. Nta kibazo. Twa bambara miniji na veste yayo suti yo hejuru. Ntabwo bitega ibitambaro. Ndumva rero wakwitegura akazi. Mbese ngiye ko najya nambara ijipo ngufi. Ntabwo mwambabarira bose, urumva nyine wenda nashaka uburyo niyaranje nkakoresha inifomu zisa n'iz'abakozi n'ubundi, ariko wenda ziri muri iyi design y'iyi myenda yanjye. Ntacyo byatwara. Ayo ni amareglema y'akazi. Ntabwo ushobora kwambara ibinyuranye n'abandi bakozi, niyo mabwiriza y'akazi. Ihangane. I'm sorry. Mbabariye koko kubona njyewe nyine ngenda umusilamu kazi, ntabwo idini yanjye ntabwo inyemerera kwambara ibintu bigufi cyangwa se gushyira umusatsi wanjye cyangwa umutwe wanjye hanze. Mbabariye kubera aka kazi n'ubundi kwiga imyambaro atari yo kuba usanga. Ambo, urumva wakwambara uko wumva ubishatse? Yaba isa n'iy'abandi nta kibazo, wenda imiterere. Hano twijya kure. Ntabwo wemerewe gukora utambaye imyenda y'akazi. Itegure gukora akazi. Nta kindi twarenza uko niyo mabwiriza. Mbabariye koko kubona njyewe nyine ngenda umusilamu kazi, ntabwo idini yanjye ntabwo inyemerera kwambara ibintu bigufi cyangwa se gushyira umusatsi wanjye cyangwa umutwe wanjye hanze. Aisha, ayo ni amabwiriza y'akazi. Ugomba kwambara inifomu. Utakwemera kwambara inifomu akazi nkagaha n'abandi. Igihe kirageze, ndumva mu mwanya afite inama. Wabinyemera? Basi se wanyihanganiye ukama wenda igihe gito cyo kubitekerezaho, mwareba niba nabasha kubyambara cyangwa ntabibasha. Mbabarira ariko ntuhite nsimbuza undi. Aisha, waba umukozi mwiza, waratsinze, turakwishimira. Nguhaye igihe cy'iminsi ibiri, amasaha 48 genda ubitekerezeho. Uzumbwire niba hari umwanzuro wafashe wo kuza ugakora ukemera kwambara imyambaro nk'abandi uniformu. Niba wumva bidashoboka nzagana n'abandi. Ok? So abantu bakubwira gukuramo hijabu kugira ngo babashe kuguha akazi, si ubundi hijabu niyikora cyangwa wakora mu mutwe w'umuntu? Umva, wowe ntuzabyemera n'umunsi wa rimwe. Njye mfite haji, mfite kampani, ntekereza ko nimusaba akazi k'umukobwa wanjye aza kubyemera, turaza kumpa akazi. Umva, reka umbwize ukuri Aisha. Allah akomeze agufashe kukwihanganisha nk'uko wabikoze, nk'uko wabitekereje. Ntabwo nakwemera gukora muri cyawe, ntabwo nabyemera kabisa. Ntukomeze witware neza gutyo, sha Allah ararahari. Uri kubwira umwana buriya ni ibiki? Ariko kuki utabyumva ku izina? Urumva ukuntu uri gushuka umwana ngo areke kujya gukora akazi kubera ibintu bya hijabu? Ubu se ayo mayimani yawe urakomeza kuzamura mayimani kuzageza ryari? Uratangiye, reba kwanza ukuntu wambaye. Reba, itegereze ukuntu wambaye. Ukuntu nambaye, ariko nambaye iki? Niba urashaka ko umukobwa wanjye nawe amera nkawe. Uratangiye kuzana ibyamashuri. Wowe niba warananiye, uragira ngo n'umukobwa wanjye ananirane. Nakunaniye, ugira ibitabo wandikamo abananiranye imbere y'Imana.
ibyo tubyihorere ngiyewe ndashaka kumenya ngo niki kiri gutuma ubuza umwana kujya gukora amafaranga angana kuri iyo mukobwa wange ntago nakomera ko ajya gukora umukobwa wawe se ngo amafaranga akuremo hijab akuremo hijab ajya gukora amafaranga ariko narumva ahubwo ndabona uzaramwereza mu kabari sheri nkumura nkubwira sheriya ntago ari hijab sheriya ni umutima ngenda gushaka umwana ka Aisha yambare nguko wabambaye bitwaye siki Fakiri n'umwana ko ukeraza aziyambika sheria wamuretse umwana akajya gukora akazi hano iwanje Aisha yambare nkuko nguko ako nje nago ndi duyusu iwanje nago ndi duyusu njewe twubahane njewe ntago ndi duyusu Aisha niba afite ikibazo niba yabuza akazi amaza mu akazi ntago yabuza akazi ariko se muri ntago yabuza akazi akazi bimeze bitubundi aho kugira ngo turebere hamwe igisubizo turi muri bume nkavuga muri guterana amagambo tumutongana ibyo mushoboye ngarebe ikintu gushaka reba stress uri gutera umwana stress izi cyose waretse umwana akifatira icyemezo ngemora nkubwira sheria ntago ari ku mutwe bana Allah ya numva ko bavuga ngewe hangana n'usigaye byarancanze neza mu bwongo bwanjye sinzi niba umugore wanjye ari umugore wanjye niba ari umuntu umva reka mubwire Allah niwe wicanga reka mubwize ukuri hari aya hadith turashaka nabashe tubabaze ntago twemerewe ko umwana w'umukobwa cyangwa umwari w'umusilamukazi yikuramo imyenda ku mpamvu izazo zose niyo yaba ari impamvu yuko abona amamiliyoni n'amamiliyoni urumva njewe Aisha njewe nzamukorera icyo shaka cyose ariko sinzigira ndemera ko akura mu mwitero ngo munangize urumva ndakubwiza ukuri kandi wallahi ndakubwiza ukuri ntabwo azava hangaha ngo yita hano mu rugo rwanjye mu rugo rwa Haji Ibrahim wallahi ntabwo nabyo ntabwo nabyo ureba nanjye niba naramubyaye wallahi haragakuba nanjye ni umwana umwana ari uwanjye uzi neza ko umwana ari uwanjye ntabwo yasoka yambaye ubusa nkuko nguko nanjye ndavuze ngo wallahi umwana agomba gukora akazi agomba kugakora ayi nje rwose nta kintu wambwiye kwanga akazi ngo gukuramo hijabu ni ikibazo ntabwo bishoboka ese uri waza kuyisuza ibamo gu byonyi ni gice urayanze kukwezi uzaba huteze kuko wakuramo hijabu je icyumwe ntuzongere kunyaka amafaranga narimo ube ko tax ibibindi ntuzagira indi service unyenera hayi kumva condition ba mayeri ya tari ungo nje kwambara ubusa nje gukorera amafaranga kwe ariko ubundi reka nkubaze ibe hijabu abe gushaka amafaranga ntawe ukubwiye ngo umwambarire ubusa buri buri sibyo imyenda bagutegeka ni uko ubabona ari ikeneye mu kazi wowe uranga akazi ushingiye kuki tuva ku isi dushaka amafaranga ese iyo mana yo yakubabarira gute uhu rusabiriza musaza wanjye maya mibi mibi nkeneye no nta nubwo nzongera nta nubwo bizongera na rimwe ubu wabaye nk'idini twize yatumarenze niba tubayeho ukaba ugejeje muri iyi myaka ubasha kubabwira mushiki wawe wabaye ngo uriyambare ubusa ajye gukorera amafaranga nibwo idini twize yatumarenze isayi niba bakubwira ngo abashe bakubwira ngo araho ni gafurahimu uribaza ko izababarira se batagize icyo bakora ni nk'ibi ngibi idini yacu iruzuye ibintu byose birateguye aje njye reka nkubwire reka ngende nkugeze mu rugo ntuzongere kugira n'akantu na gato ngeneraho n'imodoka yanjye uyibagirwe izo codex uzimenyere wowe kwanza vye niwo gushyigikira abantu akomeza gushyigikire mu bikorwa ukora kino ntuzogere ni kugira ikintu mbaza kabisa habe na kimwe tangaje n'ukuntu twajyanye mu ishuri tukiga twese ishuri rya Islam ariko wallahi niba bigaga basohotse mbabarira wumva amagambo uri kumbwira mbabarira wumva ahubwo Imana ikorohereza uzakora tawuba nyagasana kubabarira none se reka nkubase uburagira ngo njye kwambara ubusa nzatahe mu rugo rwande papa se uramuyobewe none se natahe hehe koko Aisha umva nkubwire ugende iso kwiteho muri byose hajya kwiteho niwe wagutetesheje niwe wagira ngo sinze
ajya kwito nge ntuzanangarukira mu modoka habe na rimwe habe n'umunsi numwe ngiye kukugeza mu rugo ibindi turangizanye uranyumva ntuzagire n'ikindi n'ikintu na kimwe n'iki na kimwe wongera kumbaza ugende so abigukorere byose haji yarakwipeve n'umugabo uzashaka kumenya azaza kumugutunga ninde so uzakwicaza mu rugo ngo urahuri nk'umutako gusa ntabwo bishoboka turi mu gihugu cy'abantu tudahuje kwemera benshi ntabwo iki gihugu ari cy'abasilamu tugomba rero gushaka amafaranga mu buryo bwose imana izabitubabarira gute sitatubabarira nibizi se ntibibo Asiye kindi ushaka kukubaza kuri wowe ntumije hano ngo nzi tubonane ngo ushaka kutuvugana ntawe ndeba wubitse umutwe bimeze bite Shasima wallahi byancanze singiye kubeshya byancanze narwo mbese niki kibazo nyine nari maze kubona akazi urumva sha gahimba neza pe ako ikintu nyine cyambabaje se oya we kurira ubanze umbwire ibibazo ufite ni ibihe bibazo n'ikintu cyambabaje wambwiye ngo ni nkure hijabu ngo nkuremo ibintu byose ngo nambare mini yose urumva atari nk'aho bakanyimye hanyuma rero urabyanga sha wagira ngo nose ubwo ari wowe wakwishima ayi gukorera amafaranga kukubwira ngo ukuremo igitambaro wambara kamini bigutwaye iki suma ubundi utwaye iki ubaho uzi ko wahindutse igitangaza kirimo ni ikihe ndi urabizi iki bitwaye iki ariko wayi reka njyewe nkubaze umaze igihe kingana iki tuvuye mu ishuri turangije sinahise mbona akazi warakabonye ugize amahirwe noneho urakabonye bakubwiye gukuramo igitambaro kambara mino urabyanze kuyihe mpamvu se ariko ubuzima buri hanze aha urabubona njyewe ndakubaza ubuzima buri hanze aha urabubona ntububona sha wallahi ariko nawe urabizi ko ibyo atari byo nubwo byambara ako urabizi ko atari byo ayi njyewe ndagira ngo nkubwize ukuri niba ku kazi warakanze ngo nuko bakugiye gukuramo igitambaro ariko se reka amaguru cyo nde ubu njyewe uba nambaye gutya ndi mu ikoboyi iki se igitambaro nteze sinambaye ikoboyi sinigize amafaranga yanjye wowe uzashimishwa no guhora waka papa wawe ikintu icyo ari cyo cyose mama wawe amavuta yo kwisiga musaza wawe kotegisi kugeza ryari bakwishyuriye minerivari kuva mu primary kugeza turangije erega nubwo ari ababyeyi bawe reka nkubwire bashobora kuba batabikwereka ariko barabuze uko babigira nasesubwo nanjye mbyambare koko reka nkwegere bikubwire neza kugira ngo nkumvishe umbwire ukuntu idini njye kubahiriza amabwiriza y'idini ntabwo mbyanze sibyo ariko nanone ntabwo ugomba gutakaza akazi hawe uzi ko ukimeze nk'utukiri mu ishuri uri buke ibijipo wambaraga bikurura bigera ku birenge sibyo n'ubu ntushaka guhinduka ibi bintu biragukecuza diya biragukecuza noneho njyereka nkubwire ikindi kintu utaruzi akamini gakubitamo urumva nkajya ku kazi nkinjiza none se mu rugo iwanyu we barakwihorera baranyihorera nyine se bagera guteza amafaranga ndayinjiza ndaza kubitekerezaho ndebe nyine ese utekereza ko ndi kubikubwira ntazi icyo Qur'an ivuga ndabikubwira kuko ndabizi nubwo tubirenga tukabikora ariko hari ikintu nshaka kukwibutsa Allah ni nyir'impuhwe kandi ni nyir'imbabazi uri kumva أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور السلام عليكم
Waalaikum salam wa barakatuh. Bite subaye iki? Wallahi ma nawe kweli? Jewe iki? Nagize ni? Ese ushyigikiye Haji Naisha kweli? Mba sumaye. Imana ishimwe alhamdulillah rabbil alamin kubuje. Njewe ibintu biri muri uru rugo biri kubera muri uru rugo byandenze. Nayobewe nuko mbigenza. Isuko Naisha barananiye ntibashaka kunyumva, sibyo? Papa warashaka gufata ubusiramu bwo muri Afrika akabujyana agaterura agazana ubwo mubara baho bacukura petroli bacukura zahabu akaza kugira ngo tubigendereyo nge simbizi haje gomba kumenya igihugu tuvukamo ntabwo iki gihugu ari cy'abarabu tugomba kubana n'abantu bose tugashaka imibereho ese Imana yadushyize ku isi ngo tubeho gutya mbasomaye isuko Naisha bazi yuko ubusiramu ari ibingibi gusa sibyo bazi ko ubusiramu ari hijabu ibindi ntubabwire isuko muramubwira ko ubusiramu ari igihe ahantu n'ubuzima turimo sibyo tuti tukirinda kurengera ariko ntashaka kubyumva nashaka kubyumva ibaze kugira ngo umwana abone akazi nka kari ari amaherwa azayakura he Aisha yanga akazi kubera ko kutambara inifomu nk'abandi ese ubashaka gukora adasa n'abandi bakoze ese ubwa ko kazi nakase ngiye byanyobeye ariko nturebe umwanzuro nzafata ntago nzakomeza kugendera kuri isuku mbuza amahoro ngaho nanjye yanyadukiriye ndazana icyayi ngo ninambare sheria ngo abakozi ngo abashyitsi ibintu byose aba yabigize intambara ma warahirika nkubwire Aisha araramukaritse kariya kazi bararamuka bagahaye abandi Aisha nta kintu azongera kunkuraho habe n'iki na kimwe si ibyo suko yashakaga n'uru rugo mushobora kubona ntarugarutsemo umva nkubwire buriya suko azabishima Aisha bamutinda kandi ne bamuterinda byose bizitirirwa ngewe bizitirirwa we nyina nyine umwana ubaye umwana upfuye yitirirwa nyina ngewe rero reka nkubwire Ismail mbabarusha kuko ntashaka papa wawe umufashe kugira ngo turebe ko Haji assalamu alaikum Walaikum salam wageze hano rya Aisha nje mu kanya gusa nyine nuko narindi kuvugana na mama gatoya ariko nyine nawe nari kuguvugisha kuko harakantu ushaka gatoya tuganira inshallah Allahu akbar none se wowe uraza nta no kumvugisha nta no kumpamagara nta kibazo ariko nta kibazo ndahari ne ariko se ubundi abana baraho abuzukuru nabo mashallah alhamdulillah bameze neza mama wabo nawe alhamdulillah sawa wasanga nawe ngiye kumubwiza imbabare ugenda umwumvishe sibyo tumwereke yuko nushaka kumwereke ko niriya modoka aho ubundi binashobotse ngo nayisubire ariko umwumvishe ko ziriya Imana ni za kera urabona amaze imyaka ibiri ndangije kwiga nari narapurayinze ahantu henshi nshakisha akazi ntakabona batampamagara abandi bana twashoreje rimwe bonyine babonye akazi noneho ejo bundi na playing ahantu barampamagara yaba ndagenda rwose shehe n'umushahara mwiza ariko ngira ikibazo umubosi wa harambwira ati ngomba nyine gutangira akazi banshimye nta kibazo ariko barambwira ngo ngomba gukuramo sharia ngomba gukuramo hijab nkambara nyine inifomu zabo imyenda migufi nyine birancanga kandi urumva nyine nari nkeneye akazi nako sinakoresha ngo nari nkeneye akazi pe sherenge mu by'ukuri ku giti cyanjye impamvu narinje kukubaza bibaye ngombwa gukuramo hijab nta kintu bitwaye wenda kumenya bwanjye bukeya ukamfasha gukuramo hijab nta kintu bitwaye nge nagenda rwose nkayikuramo nkikorera akazi nuko ikibazo uvuze kirumvikana kandi ni ikibazo gisaba yuko umuntu abaza abamenyi kuko Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ati fas'al ahla dhikri in kuntum la ta'lamun mujye mubaza bamwe mu basobanukiwe mu gihe bimwe mu byo muri kubaza mutabisobanukiwe neza rero ku kibazo cyawe mu by'ukuri Islamu hari uburyo yagennye ko abantu bagomba kwambara
bagomba kurangwa n'imyambaro runaka, abagore bagomba kugira imyambaro bambara, bagomba kwambara bakikwiza. Umuyisilamukazi arambara akikwiza, uretse ahantu Allah yatwemereye ko umuntu umudamu ashobora kwerekana ibice bye, ni mu buranga bwe, ibiganza bye ndetse n'ibirenge bye. Ibyo ni byo bice bitatu byonyine byemerewe kuba umubiri wose w'umugore n'ubusa, uretse ibyo bice bitatu. Rero Allah subhanahu wa ta'ala ategeka abantu itegeko ryo kwambara hijab cyangwa se jilbab cyangwa se kwambara kwikwiza. Allah yaravuze ati: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'i almuslimina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna. Yemwe yewe ntumwe y'Imana, bwira abagore bawe, ubwire abana bawe ndetse n'abagore babemera Imana, bambare bikwize, bambare imyambaro bikwize. Bisobanura ko kwikwiza ni umwambaro wambara ukikwiza umubiri wose. None se she ari dharulas? Naam, Islamu rero hari idhalula zimwe zihabwa agaciro mu mategeko ya Islamu n'izindi zidahabwa agaciro bitewe n'uko umuntu aba yarengere mu mategeko ya Islamu. Nimba Allah yaratubwiye yuko umuntu agomba kwambara akikwiza, ni ukwambara umubiri wose ukikwiza. Ntabyo kuvuga ati yuko wasuzugura Allah kubera akazi runaka, kubera impamvu runaka, kubera yuko nta mpamvu gusuzugura amategeko ya Allah ukumvira amategeko y'abantu. Kubera yuko abantu baremwe n'Imana, kandi Allah yadushireho amategeko abantu tugomba kugenderaho, mu mategeko yadushiremo harimo no kuba twagira iki, twakwambara tukikwiza. Urumva na mama nyine we yaranshigikiye, yari yavuze ati nta kibazo nagenda nkagakora, we ubundi utarimo kubyumva ni haji ntabwo ari kubyemera. Ariko mama we yari yambwiye ati nta kibazo, naza nka nihana nyuma. Iyo ababyeyi batandukiriye ku mategeko y'idini, icyo gihe umubyeyi ntabwo wemerewe kuba wamwumvira, ahubwo ukamusubiza mu mvugo nziza ndetse ukanamwereka yuko ibyo umubyeyi ari kuvuga atari ibintu bikwiye. Ako nakubekeshe meze nabi kabisa. Ndi kumva wenda nibyo ngibyo, wenda by'intumwa y'Imana ari igihe usanga ari n'iby'abantu ba kera, wenda ubu ngubu atari ngombwa cyane. Kuba Islamu ntabwo igendana n'ibihe runaka ngo abantu bavuge yuko ubu ngubu turi muri Islamu, igihe cyari cya kera cyo gugiye cy'intumwa, ubu ngubu tugendana na vision. Oya, igihe cyose Islamu igendana nacyo. Allah subhanahu wa ta'ala yabwiye intumwa y'Imana, arayibwira ati al-yawma akmaltu lakum dinakum, kuri uyu munsi mbujurije idini ryanyu, wa atmamtu ni'mati alaykum, ndetse kandi nyisandagajeho inema zanjye, ingabire zanjye, wa raditu lakum al-islam dina, kandi bahitiyemo yuko ubuyisilamu bwababera idini. Birahagije kuba ubuyisilamu bwatubera idini, birahagije kuba twagenda kubyo ubuyisilamu bwaduhaye nk'indorerwamo, tukireberamo kandi tugasobanukirwa byinshi cyane. Nisheshe uko ko wakazi nkihorere ko Aisha shemeze wowe no kurimo kumbona ngaho, wallahi nange nyine yiriga nange kumena nyine nange gutaha mu rugo, wallahi hajya nsaba amafaranga nkaya muwa nange nkagira ikintu ngura mu birumvikana. Icya mbere ni ukurangwa no kwihangana. Ubuzima tubayemo bwose Allah adusaba kwihangana, as-sabr 'ala al-adha fi, ibibazo uhura nabyo kubyihanganira. Allah aratubwira ati tuzabagerageza, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wabashshiris sabirin. Yabwiye abantu ati tuzabagerageza, aratubwira ati tuzabagerageza mu bwoba, mu nzara, mu bibazo bitandukanye ku bwanyu ku giti cyanyu, kubagabanyiriza mu mitungo, wabashshiris sabirin, bagezeho inkuru yo kwihangana. Alladhina idha asabahum musiba, bamwe bagirwaho n'ibyago bakarangwa no kwihangana. Rangwa no kwihangana rero Allah ndanone arakunya akatubwira ati ayu alladhina amanu isbiru wasabiru warabitu, yemwe abemera mujye murangwa no kwihangana, munihanganyishanye ndetse kandi muzasenyere umugozi umwe. Bisobanura ko rero mu by'ukuri ugomba kurangwa n'iyi situation uhuye nayo, ukarangwa no kwihangana, ukumva yuko ubuzima butarangiriye ahangaha. Allah subhanahu wa ta'ala hari byinshi cyane aguteganyiriza mu buzima buzaza, hari byinshi cyane bikiri imbere. Ubuzima nagarana uburangiriye, hari abarangije imyaka myinshi cyane, bamaze imyaka irenga ibiri nta kazi bafite, bamaze imyaka myinshi cyane nta kazi bafite. Ariko wowe akakanya uko nuko kugirangiza Allah kugiranga arebe ukwihangana kwawe guhagaze gute, guhagaze gute kugira ngo Allah arebe nimba
intandaro n'insinzi ya hano kuri ino si uzahura nayo ndetse kandi bikaba impamvu yuko uzajya muri aljanna kubera ukwihangana waranzwe nako. Sinayisha muvugana nagira ngo mbamenyeshe nyine kubera ko mwari mwambwiye ko nagenda icyifuzo nari nabahaye nkagitekerezaho nabitekerejeho rero nyine nsanga nta kibazo nabaha uburenganzira mukishakira undi mukozi kubera ko iyo myambarire yaho ngaho nyine ihabanye n'imyizerere yanjye ntabwo byanyorohera kuba nabaza ngo nambare gutyo. Mu by'ukuri akazi nagashaka agapenda nababaye cyane kuba nagakoze ariko kandi nta yandi mahitamo mfite. Nta kibazo mwagaha abandi. Ego, Aisha, ego. Yeah, ninja wa appliance. Ii. Ngo? Nibyo se koko cyangwa urashaka kunyumva? Nukuri murakoze, murakoze, murakoze cyane. Ego, murakoze, ego, nzaza, nzaza. Narwanye n'umutima wanjye ndavuga ko subundi mbireke bikore mbese ariko ngeraho ndavuga nti kubera Allah wenyine niwe nkoze kuvuga gutinya Allah nicyo nakoze kugira ngo nkomeze nambare gutyo mvugane iby'isi bye kunyobora Allah zabiguhembere ukubwo kuba warihanganye bigejeje hano kandi buriya muri Korani hari ayivuga ngo inna Allaha masabirin imana ibana n'abihangana Allah azaguhembera ukwihangana wagize wallahi alhamdulillah yarabimembe masha nyine bahise bakama nyine babarebye kwikomera ku idini kwanjye alhamdulillah bahise bamba masha